Bakunzi ba Kwizera Yesu TV, uyu mwanya dufite umugisha wo kuba turi kumwe na Bishop Aimable. Akaba yifuza kutuganiriza, ariko reka mubanze mubaze, atubwire amazina ye ku batamuzi bamumenye, hanyuma narangiza asenge kandi avuge ijambo ry'Imana nk'uko Imana yamushyizemo. Haleluya, amen. Murakoze cyane nyakubahwa Dr. Reverandi Kanyabyiga Selasi. Nishimiye kuba kuri Kwizera TV kandi mpa umugisha no kugira ngo ntambuse ubutumwa bwiza Imana ya Abrahamu na Isaka ihe umugisha umuntu wese udukurikiye, kandi umugisha abakunze kuzaboneka wa munsi Yesu azabagarutse. Nkuko rero mubisabye, reka mbane senga Imana hanyuma tugane n'ijambo ry'Imana numva riri kumfasha muri ino misi. Ndakubashye Mana ya Abrahamu, Isaka na Yakobo, uri data wa twese mwiza, uri umwami w'amahoro urebura kiranuka. Mwami, turi imbere yawe ya masaha kuri kamera za Kwizera TV. Nyemera Yesu umanuke ubane nanjye, ntaba ari uvuga ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro. Umugisha umuntu wese uzakurikira ino jambo mwami, abanyumva n'abazankurikira, Kristo uzagira ubakura naho ubageza. Ubwami bwawe bukomeze kuba mu mitima yacu witeka, kandi turagutegereje, tugufite icyizere kuzagaruka kutwara itorero, kandi ko natwe tuzaba duhari mwami. Urakoze Yesu, tugushima ibyo wakoze mu buzima bwacu. Mwami Imana yanjye, tukurageje n'ibiri imbere. Bana natwe muri uyu mwanya tugiye kwigisha ubwoko bwa butumwa bwiza mu izina rya Kristo Yesu, mbyambaje nizera kubikoze. Amina. Amen. Ya. Murakoze rero shuti z'umusaraba muri kutwumva. Nitwa Bishop Mutaganda Aimable, mba mu gihugu cy'u Rwanda, muri itorero rya Rehoboti Pentecote mu Rwanda. Ndakijijwe, ndi umushumba imyaka 23, kandi Imana ingiriye neza muri uyu murimo. Nabonye ukuboko kw'Imana, kandi ndumva umwami Yesu akiri kumwe nanjye. Nkuze n'ijambo rero riri mu gitabo cya Bami ba Kabiri, bice byawo ni bitanu. Twumve icyo Umwuka atubwira. Abami ba Kabiri, bice bitanu, turasoma duhuye ku murongo wa mbere. Bibiliya iravuze ngo, Namani umugaba w'ingabo z'umwami w'i Siriya yari umutoni kuri shebuja, kandi yari umunyacyubahiro, kuko ari Uwiteka yeshaga Abasiriya kunesha. Yari umugabo w'umunyamaboko w'intwari, ariko yari umubembe. Murongo wa 13. Abagaragu be baramwegera baramubwira bati, data, iyaba uwo muhanuzi yagutegetse ikintu gikomeye, ntuba wagikoze? Nkanswe kukubwira ngo iyo hagire uhumanuke. Nuko aramanuka yubira muri Yorodani 7 nk'uko uwo muntu w'Imana yari yamutegetse. Uwo mwanya umubiri we uhinduka nk'umwana muto, arahumanuka. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Shuti bakurikiye Kwizera Yesu TV, nongeye kubaha ikaze kandi nanone mu ijambo ry'Imana. Umwami Yesu akomeze kubana namwe kandi abampere umugisha. Iri jambo narihaye umutwe uvuga ngo, reba neza niba nta kibembe ufite. Uyu mugabo witwa Namani ngo yari umugaba w'ingabo za Siriya, ngo kandi waheshaga Abasiriya kunesha. Icyo gihe Abasiriya barwanaga n'Abayisiraheli, bagenaga barwana impande n'impande, ariko ngo uwo mugabo yari intwari cyane. Yari umugaba w'ingabo, yari umuntu ukomeye, yari umuntu udasanzwe, yari umuntu w'umurwanyi, ariko muri we yari afite ibibembe. Mana ishimwe, reba niba nta kibembe ufite. Reba niba urimo gukora uyu murimo, umurimo w'Imana Yesu aguhamagarira, nta kibembe ufite. Ushaka uri muri kora ariko ufite ikibembe. Ushobora kuvuga ubutumwa ariko ufite ikibembe. Ushobora kuba warashatse ariko ukabura umwana, icyo nacyo ni ikibembe. Imana idufashe cyane. Ushobora kuba ufite intambara z'uburyo bwose, ukavuga ati mbese izi ntambara zizarangira gute, ugacika intege ukagira agahinda mu mutima wawe, icyo nacyo ni ikibembe.
rero uriya mugabo namane nubwo yakoraga uriya murimo ariko ngo yarafite nibibembe yagendanaga ibibembe nubwo yarambaraga imyenda ya gisirikare nubwo yambaraga inkweto nziza ariko ibi yatubwiye ngo iki ngo yarafite ibibembe mani dufashe cyane deba neza uburyo uri kugenda niba uyu murimo nimo kukora nta kibembe ufite ese muri kora urimo kuririmba urumva hamanya n'Imana kuri umukora liste mwiza ese mu budi yakoni bwawe nta kibembe ufite ese mu bukristo bwawe nta kibembe ufite ese mu bushumba bwawe nta kibembe ufite Imana ishimwe nuko ngo igihe ngo bari bari ku rugamba ngo banyaga gakobwa ko muri Isiraheli ngo igihe rero bari bakanyaze ngo bakajyana kwa Namani ngo mukanamani akanyamukoresha nk'umwana wo mu rugo ngo igiye Namani yaragiye koga ngo wa mwana mutoya aza kwitegereza barishimwe aza kwitegereza umubiri wa sebuja Namani ngo amaze kuyibona ahita abwira nyirabuja avuga ati iwacu muri Siri iwacu Samaria hari abantuzi Imana idufashe cyane avuga ati iya badatabuja yageraga iwacu muri Siriya yageraga iwacu mu Samaria hari abahanuzi b'Imana iwacu muri Siriya hari abantuzi bene data bakundu ndagira ngo mbabwire ngo haracyara abahanuzi b'Imana hacyarimo abantu bavugana n'Imana hari cyari abantu bari fite umwuka w'Imana hari haracyari abantu bagendana n'Imana Imana ishimwe haracyari abantu umwuka w'Imana atindaho cyane akabayishurira akababwira ibigenda ibigenda kubaho akababwira ibigiye kuzabaho Imana ishimwe cyane abo ngabo ni babandi buzujwe umwuka wera abo ni babandi bakurana n'Imana umunsi ku wundi abo ni babandi bihanye abo ni babandi bavutse bwa kabiri aba ni babandi bafite inzira z'igisiyoni bivuga ngo iki ngo hazabaho inzira igororotse hazabaho inzira yo kwera ngo abandi imitima ntago bazayinyuramo ngo izaba ari yababandi Imana ishimwe ariko igihe ugena n'ikibembe ntago uri mu nzira yitwa igororotse ntago uhamanya n'umwuka w'Imana nubwo Namani ari umusirikare ukomeye nubwo ari umujenerali ukomeye ariko yagendana ibibembe uyu mwanya nagutangariza ngo mbese nta bibembe ugendana nta bibembe ugendana mu rugendo nta bibembe ugendana mu Kristo bwawe nta bibembe ugendana nk'umukoraliste nta bibembe ugendana nk'umudiakoni nta bibembe ugendana nk'umushumba nkuzaniye inkuru nziza ndakubaza ngo mwuka w'Imana ari kuvugana nanjye ngo nkubwire ngo mbese nta kibembe ufite Imana ishimwe isuzume inshuti yanjye ndaza kurangiza ngusengera kugira ngo niba icyo kibembe ugifite icyo gihe kiri kugendana icyo gituma utuzura umwuka wera icyo gituma utagendana n'Imana icyo gituma ukora ibyaha buri munsi ibyo ngibyo ngo urabikora ntakwihorera ngo ari kumenya ko hari igihe nzabikwereka Imana yacu ihimbazwe cyane Namani nubwo ari umujenerali ariko yari afite ibibembe Imana idukize ibembe mu izina rya Yesu Zori wa mugabo uri kunyumva Imana igukiza icyo kibembe ugendana wa mubyeyi uri kunyumva Imana igukiza icyo kibembe ugendana wa musore uri kunyumva Imana ya Abrahamu na Isaka na Yakobo Imana nkora igihe cyose igukiza icyo kibembe Imana ishimwe cyane Namani ngo arangije mukanamani aramubwira ngo ariko hari amakuru haleluya hari amakuru numvishe hari amakuru numvishe ko muri Isiraheli hakiri abahanuzi b'Imana hari amakuru numvishe ko hari abantu bahamanya n'Imana basi Imana igakora basenga Imana ikumva kuko dufite ijambo rivuga ngo nzatura muri bo nzagendera muri bo nzaba Imana yabo nobaza ubwoko bwanjye Imana ishimwe cyane hereza icyubahiro Imana aho ngahuri Yesu wacu ahimbazwe nuko ngo mukanamane araba ngo ariko hari amakuru numvishe muri Israheli umujaho wanjye yambwiye ngo igihe uzagira hariya muri Israheli ngo ibyo bibembe byawe uzabasha kubikira nuko ngo Namani aragenda asanga umwami ngo umwami arangije ngo shishi mu rwandiko amaze gushima mu rwandiko yandikira umwami wa Israheli aramubwira ngo nkohereza umugaragu wanjye Namani nahagera umukiza ibyo bibembe nuko ngo umwami ngo igihe Namani yarajyanye urwandiko umwami ngo aravuga ngo ariko uriya muntu wo muri Siriya uriya mwami wo muri Siriya arashakaho iki nuko ngo yanjye ngo ashishimura imyenda ye imyenda ngo arayishishimura mbese ngo arababara cyane ngo arabanga uriya mugabo urimo kunyendereza ariko najya nkubwire ngo umuhanuzi w'Imana Elise barishimwe umuhanuzi w'Imana Elise ahari ngo yumvishe umwami ko ashishimuye imyenda ye yumvishe ko yagize agahinda yumvishe ko yatendebutse aramubwira ngo woya mureke asange Imana ishimwe sanga uwiteka nshuti yanjye sanga umwami Yesu arakuruhura umwami
umwami Yesu yakuvana icyo kibembe cyawe. Ijambo ry'Imana rivuga ngo iki muri Mateyo 21:28 aba ngo niyo ngo mwese abaremerewe ngo ndetse n'abarushye mwese abarushye n'abaremerewe muze musanye ndabaruhura. Imana ishimwe, Yesu akuruhure. Haleluya. Yesu avugane nawe, Yesu agendane nawe, Yesu agutabane inshuti yanjye, akuvane muri icyo kibazo, akuvane muri icyo kigeragezo, akuvane muri icyo kibembe cyawe. Yesu atahi wa uyu munsi, Yesu akugenderere, mwuka w'Imana kuzeho mu izina rya Yesu. Nuko ngo namani ngo aragenda yegera umuhanuzi w'Imana Elisa, aramubwira ngo genda wihagire muri Yorodani 7. Arangije ngo aragenda ngo aravuga ngo mbese ngo aya mazi ngo iwacu hari inzuzi, yibuka inzuzi zo muri Siriya, yibuka inzuzi ziza zaho, yibuka amazi yaho. Arangije ngo arigendera, ngo ari kugera akigenda, ngo abagabwe baramubwira ngo ariko iyaba wumviye uriya muhanuzi w'Imana, iyaba wumviye uriya muhanuzi w'Imana. Arangije ngo arabyemera, ngo aragenda yibira muri Yorodani, yibira ubwa mbere ikibembe nticyavaho, yibira ubwa kabiri ibembe ntibyavaho, yibira ubwa gatatu ibembe ntibyavaho. Reka nkubwire inshuti yanjye, warasenze Imana ntiyagushubije, ongera usubira gusenga nanone, wasenze amasengesho wenda y'iminsi ibiri, fata ibihe byiza by'amasengesho, wongere ibihe byiza by'amasengesho, wongere iminsi yo gusenga, Imana yacu irumva. Ndagira nkubwire ngo mu gihe gikwiriye uzabona ineza y'Imana. Nuko wa mugabo namani ngo yibira ku inshuro ya karindwi, amaze kubira ku nshuro ya karindwi ibembe byose yari afite, ngo umubiri ngo iwavuye muri ya mazi, ngo ameze ngo umubiri umeze nk'umwana w'uruhinja. Imana ishimwe, bya bibembe byo byose bivaho kuko yari yemeye ubushake bw'Imana. Ndagutangariza aya masaha, emera ubushake bw'Imana. Yesu Kristo ko ararejo n'uyu munsi niko akiri. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Namani yumva ijwi ry'Imana, namani yemera umuhanuzi. Reka ubwira inshuti yanjye, ujye ujya gusenga bakakwigisha, ariko wamara kwiga ibintu ntago ubisiga ahandi wari wicaye. Ni byiza kugira ngo ubutumwa bwiza igihe tumaze kubwumva bubashe kuba muri twebwe, ubashe kubera ubuzima, buguhindura ubuzima bwawe bwose. Imana ishimwe. Duhagaze muri rya jambo rivuga ngo mugende mu mahanga yose, mubwize abantu bose ubutumwa bwiza, mubabwire kwitonda ibyo nababwiye byose, kandi ndi kumwe namwe kugeza ku mpera y'isi. Imana ishimwe. Umwuka w'Imana yari kumwe na Elisa. Umvira abahanuzi b'Imana, niba ufite icyo kibembe cyawe ugende usange abakozi b'Imana bagusengere, wabasha gukira ubwo burwayi bwawe, wabasha gukira iyo kanseri yawe, wabasha kubona umwana warashatse ariko nta mwana wigeze, wabasha nawe kugira ngo ukomere mu gakiza. Imana ishimwe. Ese nta kibembe ufite? Egera Yesu umwami w'amahoro, dore ateza amaboko kugira ngo akuruhure. Imana ishimwe. Ngiye kugusengera Imana. Namani yemera ubushake bw'Imana, yemera ijwi ry'umuhanuzi, ibyo yamubwiye agenda arabikurikiza, nawe akurikiza ijambo ry'Imana. Ongera ibihe byo gusenga, ukizwe ku gato no ku kanini, umunsi umwe uzabona ukuboko kw'Imana. Imana ikumpere umugisha mu izina rya Yesu. Ca bugufi dusenga n'Imana, ca bugufi kugira ngo umwuka w'Imana akurane nawe, ca bugufi kugira ngo wongere guhana mu mutima wawe, umwemerere Yesu, umubwire uti Yesu mwikubise imbere uyu munsi, nagendanaga ibibembe, nagendaga ntashyitse, ntabwo nshyitse imbere yawe, ariko ushobora byose ungirire neza. Imana iguhe umugisha mu izina rya Yesu. Nyemera duce bugufi dusenga n'Imana. Ndakubashye mwami Yesu, ndagushimiye kubw'ubutumwa bwiza busose muri mwa sorry, ndagushimiye ubwo butumwa bwiza ubuherekeze imirimo n'ibitangaza. Mwami, abazabwumva, abagabo bazabwumva, ababyeyi bazabwumva, ubwoko bwawe buzajya bubakura naho bageze. Umuntu wese ufite ikibembe imbere yawe mwana, urambura ikiganza cyawe waze kwifuza kwe, urakoze kubyumvisha. Ndagushimye kuba umwami wumva gusenga kwacu, izina rya rihabwa icyubahiro. Umugisha abagabo bankurikiye, ababyeyi, abakobwa, abaseremana, abemeye guca bugufi imbere yawe bakihana, ubakize ibembe byawe, ibyari bibagoye, ibyari biciye intege, imbaraga z'ikuzimu zibanamura, izi buburi ijambo ryawe mwambye byose bikureho. Urakoze bana n'ubwoko bwa Imana, kandi bakize ibembe byabo, udukomeze ku munsi mubi, ku munsi w'amakuba, ku munsi w'ibigeragezo, Imana ubane natwe. Urakoze kutazadusiga mu izina rya Kristo Yesu, amina. Mwami Yesu abahe umugisha, Yesu abarebe neza, abahe amahoro,
abishimire abasura amanywa nijoro abarinde mwebwe n'imiryango yanyu mu izina rya Kristo Yesu amina shalom shalom shalom.